Abayobozi n'abaturage bo mu murenge wa Rubona mu karere ka Rwamagana basuye umuhora w'amateka y'urugamba rwo kubohora igihugu mu karere ka Gicumbi, basuye mu Rukomo, basura umupaka wa Gatuna no ku murindi w'Intwari. N'urugendo rw'amasomo nk'uko bivugwa na Chantal Mukashyaka, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rubona. Twatekereje gusura ibice bigaragaza amateka y'urugamba byari bisigaye mu gihe twegereje kwibuka ku nshuro ya 32 Jenoside yakorewe Abatutsi, mu rwego rwo kugira ngo abantu bamenye neza ese urugamba rwari rugamije iki. Hari bamwe batazi uburyo Jenoside yahagaritswe, batazi inzira byanyuzemo kugira ngo ihagarare. Ibyo byose bigamije kugira ngo abantu bamenye ngo ese ubundi urugamba rwari rugamije iki, rwageze kuki, muri rusange bamenye icyavuye muri urwo rugamba ari cyo guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi. Aha hose aba baturage n'abayobozi basobanuriwe amateka y'ubwitange bw'inkotanyi zanahagaritse Jenoside yakorewe Abatutsi. Abaha muri uyu murenge wa Rubona bavuga ko bahavanye impamvu ituma bahorana umwete mu byo bakora, banirinda ingengabitekerezo ya Jenoside. Uyu munsi rero amatsiko ndumva nyashize pe. Twajyaga tubibwirwa, nibwo bwa mbere nkandagiye ahangaha. Twajyaga tubibwirwa ukumva ngo inkotanyi zaraje zigera ku mupaka wa Gatuna, ziraza zigera mu Rukomo, ndetse zikomeza uwo muhanda wose ziragenda zigera zakabuye mu marembo ya Kigali, ukabyumva mu magambo. Ariko uyu munsi ibyo bice byose twabinyuzemo, rwose numvaga uyu munsi numvise nshize agahinda niruhukije. Dufashe ingamba zidakuka zo gushishikariza abantu bose kuvugisha ukuri no gukunda igihugu by'umwihariko nk'uko dusanzwe tubikora, cyane cyane dushishikariza urubyiruko rwacu ya magambo mabi bajyaga babigishiriza ku mashyiga agacika burundu, ahubwo tukabakangurira kwigisha abana ingeso nziza, gukunda igihugu no kutazongera gusubira mu ngengabitekerezo. Njye nk'umuntu ukiri mutoya numva ngomba gukorana ubutwari ndetse nk'aba n'umuntu mu b'imbere batatuma igihugu gisubira aho cyavuye. By'umwihariko nkumva ishyaka bari bafite, nanjye nk'urubyiruko nk'umuntu ukiri mutoya numva ngomba gutera ikirenge mu cyabakuru bacu. Chantal Mukashyaka, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rubona, asaba abatuye uyu murenge ko bakurikije inyigisho bahakuye zabafasha kwirinda ikibi, harimo no kwirinda ingengabitekerezo ya Jenoside. Ubutumwa twaha abaturage b'umurenge wa Rubona nuko barangwa n'umuco w'ubutwari, umuco w'ubwitange, gukunda igihugu, gusigasira ibyagezweho, bazirikana yuko kugira ngo bigerweho hari imbaraga zakoreshejwe, barimo bigira muri aya mateka turimo kubereka, kandi bagire n'umuco wo kumva ko bagomba kurinda u Rwanda kuba rwakongera gusubira mu bihe bibi rwanyuzemo, bakumire ikisa na Jenoside cyose, bamenye ko Jenoside itagomba kuzongera kubaho, ko abayihagaritse bagihari. Abayobozi n'abaturage mu murenge wa Rubona basuye umuhora w'amateka y'urugamba rwo kubohora igihugu mu karere ka Gicumbi, nyuma y'uko babanje mu minsi ishize gusura akarere ka Nyagatare, bakaba baniyemeje no kuzasura ibindi bice kugira ngo ko bibonere banasobanukirwe n'aya mateka. I Rwamagana, Nditisiani Mbangukira.